Aya makuru yabaye kimomo mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 23 z'ukwa gatanu 2024 ngaho mu isaha y'isasa bazijoro bishyira saa 8 z'ijoro ryo mu itariki 22 z'ukwa gatanu 2024 uyu mugabo twahaye amazina yabarakagira kubwa impamvu z'umutekano we yafatiwe mu kabari ke ngaho yararyamanye n'umukozi usanzwe ukora muri aka kabari ngubwo umugore we yabaramutegereje akamubura kaza gusubira inyuma kujya kumushakira mu kabari yasize anyweramo ngo yaje kumubura ageze mu kabari kaho basanzwe bakorera ubucuruzi bwabo ngasanga umugabo we n'umukozi rwahanye inkoyoyo nk'uko abaturage babidutangarije bavuga ko biteye isoni n'agahinda ngo kuko uyu mugabo ngasanzwe aba muri bamwe mu bayobozi bagize umurenge wa Kinzuzi ngo none akaba yambitse abandi bagabo urubwa amakuru uwo mugabo n'uwo batari yaboneka nk'aho amakuru aherereye kuri telefone ye yuko ayimenye niyo yahamagaye nticamo ngo umukozi yasohotse aramuhunga ahunga nyine nyirabuja asigara ahondagura nde umugabo we wasamije umukozi akorera muri ako kabari mwabyakiriye mute nk'abaturage ibyo bikora byose umuntu wiyubashye uyobora harapi mu murenge n'umudamu ushinzwe mituweli mu kigo nderabuzima yashusho nako ubu niyo nkuru isakaye muri kano gace ka Remera karenda kose yabaye muri kari nzira itagaragara niyo mpamvu tuzi ngo umugabo ari hehe ngo usibye kuba ibi byahise bizamura amakimbirane yo kuba uyu mugore yahise arwana inkundura n'umugabo we abaturanyi bakaza kubakiza byanatumye ngo uyu mukozi wakoraga muri aka kabari ahita yirukanwa naho telefone y'uyu mugabo nayo ngirahamenekera usibye aya makuru atangazwa n'abaturage bavuze ko amajwi n'amashusho yabo bitashyirwa ahagaragara kubwa impamvu z'umutekano wabo aya makuru yanashimangiwe n'uyu mugore twahaye amazina ya Gitera kubwa impamvu z'umutekano we yashimangiye ko ngo uyu mugabo ngo yari inshuro ya kabiri baryamanye ngo kandi atigeze amufata ku ngufu mu masaha ya saa saba saa munani urumva noneho ni inshuro ebyiri nyine tumaje kubonana yari iya mbere iya kabiri nyine nayo nyine na nimugoroba umudamu nyine ubwo yaje asanga nyine turi mu buriri aradukomangira amaje kudukomangira arambwira ngo duve ngo kingura ngo duve ngo kingura ubwo nyine twese tujya tugira ubwoba njyewe nyine ubwo mpita mfata igitenge ndambara mu mabere hamwe n'intuza n'umupira ubwo umugabo we nyine ubwo musiga gutyo kuko yari yanasenze mukingura nyine mama bibi ahita aza nyine ngiye mina ese nirukanye nyine mita nsohoka mu ruguru nyine uciye ku makesi mita nsohoka ubwo maje gusohoka nyine ubwo umugore n'umugabo nyine bahanye n'ubwo bari kurwana bari gutunga n'abantu baraza barabakiza ntabwo yari yagufashe ku ngufu se cyangwa mwakundanaga bisanzwe nk'iyo ari ngiye nabivugamo kuko gukundana n'ese ubwo tutayikundana ku buryo twabana ntabwo wari ufite impungenge ko umudamu we ashobora kuzabafata impungenge ngewe nahoraga nzikeka nyine ariko se ubundi nyirizina numvaga ko wenda azamenya wenda ko ataha ijoro ariko iryo joro atahaga nini ntabwo yabaga ari wanjye yabaga ari ruguru kwa nshinga kuko n'umudamu we yambwiye ati ati amajoro yose ataha ataba ari hano kandi pe amajoro yose yatahaga ntabwo yabaga ari hano ntabwo nyine yabaga ari wanjye ubwo urumva ngewe nashatse kubimusobanurira numva ariko ndashoborakare ndamwihorera kuko hari n'igihe mu minsi yashize yagiye Gisenyi n'uwo munsi ngiye niwe namwemereyemo icyo gihe yagiye Gisenyi niwe namwemereyemo hamwe n'uwa nimugoroba nyine ubwo yatubonye ngewe uburyo nabibonye nk'aho banyirukanye none se yambwiye ati nyine ati reka tubarane ati nkinge ati ariko ntejo nta kazi gahari ntejo ntago tuzafungura nimba ushaka akazi ntikarahari ntariko ejo ntago tuzafungura yewe nyine munsi w'uyu munsi mpita nyine yahitanye ku mfunguzo z'ahantu nyine hakingwa ukuntu uza ku nzoga hamwe n'ahantu haba amakesi umugabo nyine yasaga nk'aho ari wenda bari kurwana naho umugabo agasaga gufata imyenda ngo yambare umugore akabyanga urumva nanjye nabiboneraga kure nakinjira umugore yasaza nk'aho wenda ashaka kuzamura nkahita niruka nkanyina akambwira ngo divine humura ngo wowe ngo ntacyo uribuze kubitwara ako nyine ubwoba nabwo bukantaha gusa ngewe ntitegereje yambaye udusiripa twanjye cyangwa amasogisi yiwe hamwe ngo n'ipantaro ngo ya umugabo ngo yitashimiye ngo yamuzaniye hamwe n'umupira we n'ingofero ye hamwe n'ikote ryiwe ntabwo ngeze agenda yambaye ubusa ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinzuzi w'umusigire yadutangarije ko aya makuru atigeze ayamenya ngo ariko agiye kubikurikirana njye nitwa Benda Theophile rero icyo kibazo nta muntu wakingejejeho
ubwo rero kubera nari mfite ibibazo bijyanye n'abasinyateri ku makonti kuko turi bashya kuri banki niho nazindukiye n'ubu tuvugana nibwo ngeze mu nzira mvayo ariko ngiye kujya ku murenge wenda ndabimenya nta umuntu n'umwe wigeze anabimbwira pe mbo abantu babanye neza nta kindi kibazo cyabo nge narinzi cyane ko n'utwo tubari mu kuducunga mbona basa nk'abafatanyije cyane ko yego cyane umugore ni ubu birimo ariko mbona kenshi n'umugabo baba birimo amwunganira bakaba bombi ari n'abakozi ba leta ikindi bose ni n'abayobozi kuko umwe ni ahagarariye abagore mu rwego rw'umurenge undi akaba cayamani nta kindi kibazo twari tubaziho rero ku ruhande rw'abaturage bavuga ko imyitwarire nk'iyi y'abayobozi idakwiye uyu mugabo yakagombye kunengerwa mu ruhame rw'abaturage kugira ngo bibere abandi bagabo icyitegererezo ndetse n'ingeso yo gucana inyuma ko bashakanye ikaba yaranduka burundu BTN TV mu murenge wa Kinzuzi mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valensi papi n'abaturage batuyeho mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza mu mudugudu wa Rebero bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo ibisambo bibamereye nabi nk'uko abatwaganire babidutangarije cyane ibyo gusa nyine bari basanzwe batwiba tukanika nk'imyenda tugasanga bayitwaye rwose birabaye isomo n'abandi wenda turahumekaho gake biramara igihe nawe ngiye kuza birasanzwe byiba kuko banyibye telefone eshatu zose mba muri kino gipangu kuriraga igipangu nkajya nko hanze telefone nyisize nko ku idirishya ngasanga baritwaye simenya ahantu banyuze kandi ahantu hose hakinze birahari rwose pe ushobora no guhura nawe ugira ngo ntago ari igisambo kandi wenda yakunekaga kugira ngo ushikuje nka telefone niyo ngiye ku muhanda njye sinjya nyitwara ndayiseka kuko ahantu ni habi hano abajura babaye benshi aho basenyeye jamena kari akajagari karashize basigaye bazamukira aha muri aka gasozi urabona ko duturanye na jamena ni ukuvuga ngo amabandi yose ava injamena arimo arazamuka hano kanya hano aha ngaha ntiwahatungira telefone ntiwahatungira televiziyo nzima ubu haje abacuzi bafite imfunguzo ari za murambi barahari ari mu Kicukiro barahari serire niba uyitunze ni ukuvuga ngo gukingura n'ibintu byoroshye kano kanya niba utaye urufunguzo gukingura ni amasegonda bya bindi basenyaga bapfumagura bagira bate ntibikiriho no gufungura umuntu kwisanga gusanze mu nzu abajura dufite kano kanya nanjye nubwo ndi umugore mfite kwirwana nakwirwanira nta mujura wantera mfite imbaraga ngo nekuta mu rwanda icyo mfite nakimukubita kuko kurega byo ntibigikunda niba ufunze umujura kwa Kabuga ejo umusanga mu kabari ejo bundi bamufungira kwa Kabuga ukamusanga mu nzira akaguhigira n'ubu nubwo tuba dutanga amakuru tuba dufite ubwoba abajura aho turabafite mu murenge wa Gatenga rwose baruzuye bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo ibi bisambo bishobore kuba byahashywa cya nyine umutekano bawongera kuko bongera none se wa mugani izo saha niba hariho abarondo kuki na nako kuki nabaje nabahari abo basore barusanzwe basi abanyarondo oya abo basore bari basanzwe baba mu hano bivugwa ko ari bo bibye barakuraga ikintu mu buzima busanzwe ari ubuzima akazi bakora ntabwo nkazi gusa ndababona bagenda mu gipangu cyabo babonaga ari bangahe ni abagabo habamo abantu benshi kiriya gipangu kirimo abantu benshi cyane harimo abapangayi ntabwo nzi igipangu ni icyandi gusa mbabona harimo abantu benshi murakoze cyane se ubaye irondo rye ntari hari kuba ari by'abanyerondo ruva ni bo mu murenge hari abanyerondo umunani cyangwa batanu nuko aho niba bararira umurenge wose ntabwo abantu bazabasha kugera kuri buri rugo rwa buri muntu cyangwa bagera muri korodoro rero kandi abo bose bamwe na bamwe duhura mu bubari baba bari mu bubari binywereye kandi kanya niba uje mu murenge wa Gatenga saa munani saa munani na saa cyenda nta munyerondo wasa mu tubari abenshi baniryamiye wa umurenge wa Gatenga wasanga abanyerondo niba bafite icyenda wasanga batatu cy'abantu nta banyerondo bahari rwabo n'abanyerondo bigeze hariho hano kuri Aritesi hariho baciye agatsisino gutya ubwo ni ukwanga aho bigeze n'abanyerondo n'abarananiwe wabonye ko amabandi dutunze hano arenze igipimo niba ufashe umwana w'imyaka 18 ukamushyira mu irondo umwana w'imyaka 18 azarwanya umujura w'imyaka nk'ubu dufite abana bafite imyaka 19-20 bari mu irondo uzagenda umushyira imbere y'ibandi rifite imyaka 50 cyangwa 40 n'ingahe
uwo mwana azabasha kurwana niwo mushuri. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefone, twagerageje kuvugana n'inzego z'ubuyobozi kucyo baba bagiye gukora kugira ngo ibi bisambo bishobore kuba byahashwa n'ibyadushobokera. Ibi bibaye n'ubundi mu gihe bamwe mu baturage batuye muri aka gace baherutse kwivugana kimwe mu gisambo cyari cyasanze abaturage mu nzu. Remi Ngabonziza, BTN TV, mu murenge wa Gatenga.